Basi wowe ngushimishe ngiye mbabare, kandi buri wese washaka kugira ngo ibyishimo by'abe byo bijya mbere. Siko numva urusaku aha. Ese dore murakomeza kutambwiye ko waje? Anyway, mwihore uyu nguyu. Ahubwo si igihe nahereye mvuga ntabwo wacyumvaga. Numvaga urusaku nkagira ngo ni sena na zamu. Nari ngukumbuye. Murakomeje. Ese wanje we. Kajara agahinda ni kenshi cyane ku bakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi, cyane cyane ko bari basanzwe batangiye kwiyumvamo cyane banabyegereje umutima uwo bari bamaze gufata nka Zamu. Aka kanya bimaze kugaragara yuko agiye kuba yakerekezwa iwabo mu cyaro, agasubizwa iwabo mu cyaro aho yakuwe, ni hanyuma yuko afashwe na nyina wa Sine amusigatiye. Mwabibonye ubwo Kazuba yahoberanaga na Derrick, Sine nawe yahise yikubita hasi, ataragera hasi neza Zamu aba yamusamye. Ubwo byaje kuba ibibazo bikomeye cyane ubwo mama wa Sine yaje gusanga Zamu asigatiye Sine ngo ari kumufata kugira ngo atarwa hasi, ngo yari ahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Byaje kuba byamubazana ibibazo nubwo aka kavidewo kataje kuba kagaragara, byarangiye mubona amusamye byonyine, ariko murabibona muri episode igiye gusohoka mu kanya. Byaje kuba byamubana ibibazo bikomeye cyane, yagaragaje kwisobanura biba iby'ubusa. Mu kanya ndaza kuba naguhereza akavidewo gatoya cyane ku kuntu byaje kuba byagenda, ariko reka mbanze nkwisabire wowe ugeze kuri uyu munota ukiduteze amatwi kuba wakwiyunga hamwe natwe tukinjira mu muryango mugari w'abakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi. Urabicisha mu buryo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Hari ababa batubwira ngo ntabwo baba bamenya iyo buto tuba tubabwira aho iherereye. Urareba aho munsi gatoya ya videwo yawe ku ruhande rw'iburyo ahantu handitse subscribe, uragerageza numara kuyikandaho haraza akantu kameze nk'akazogera, uri buze kugakandaho haza utugambo dutatu, uri buze gukanda ku kajambo ka mbere gatoya. Nimba wabirangije reka dukomerezanye hamwe turebera hamwe ibyakomeje kugenda birangwa muri iyi filime Agahinda k'Imfubyi, dore ko hano tuba tubagezaho ikiganiro cyiza cyane kirimo ibintu bigiye bitandukanye, harimo ibyo muba mukeneye cyane, dore ko ugenda ugasiga igitekerezo muri comment cy'ibintu wumva ukeneye byinshi cyane, ubundi natwe tukaza kuba twabikugezaho kugira ngo filime ikomeze kugenda yajyaho yakuryohera. Reka nkwifurize muri aka kanya gukomeza kugubwa neza cyane aho uherereye hose mu bice bitandukanye by'isi, ndetse amahoro y'Imana akomeze kubana nawe, ndetse n'ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza nk'uko ubyifuza. Ku bakunzi ba Derrick rero mbafitiye inkuru nziza cyane, ku bakunzi ba Kazuba nabo mbafitiye inkuru nziza cyane. Muri rusange ku bakunzi ba Kazuba ndetse na Derrick mbafitiye inkuru nziza cyane, ndetse n'abakunzi ba Zamu. Zamu nawe yatangiye kugira abakunzi benshi cyane, bose natangiye kubona bari kumwiyumvamo nk'uko bakomeje kugenda bibagaragaza muri comment. Ako kanya rero ku bakunzi ba Sine nawe nta muntu ubigicibwa burundu, nawe buriya afite abasanzwe bamwiyumvamo, nabo bafitiye inkuru nziza cyane. Uri gusabwa kuba waguma hano, ariko ukaba wagerageje kutwiyungaho ubicishije mu byo gufungura ibuto ya subscribe, ukiyunga mu muryango mugari wacu hano ku rubuga rwa YouTube nk'abakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi, kugira ngo turusheho kugenda twungurana ibitekerezo. Nkwibutse yuko iyo ubonye hari ibitari kugendekera neza muri filime uragenda muri comment ugashiramo ibitekerezo. Nanone mpite nkwibutsa tugiye kurebera hamwe abantu ukunda muri iyi filime, tugiye kurebera hamwe abantu ukunda cyane kurusha abandi muri iyi filime. Ugiye kugenda muri comment ushiremo izina ry'uwo ukunda, uvuge uti njyewe uyu muntu, wandikemo izina rye, ati mushiremo udutima twinshi cyane. Nimba ari Kazuba agenda ati Kazuba mushiremo udutima twinshi cyane, uraba ugaragaje urukundo. Cyangwa se ugenda ati Derrick mushiremo udutima twinshi cyane, cyangwa se uvuga ati nje ni Zamu, cyangwa ati nje ni Sine, cyangwa se nje ni mama Derrick, cyangwa se ninde. Birashimisha abakinnyi ba filime baraza kuba babahereza ibintu byinshi byinshi mugenda musaba, kuko mugenda mubasaba kuba babahindurira imikinire, cyangwa se mukavuga ati ibi bintu ntabwo dukeneye ko byaza muri iyi filime. Niyo mpamvu mba nkubwira ati bagaragarize urukundo rwinshi cyane nk'uko namwe baba barubagaragarije mu buryo bugiye butandukanye. Burya iyo umuntu aguhaye ibintu byiza wari ukeneye, biba bisaba ngo nawe ugende umuhereza ibyo akeneye kugira ngo mukomeze kugenda muri kungurana ibitekerezo ndetse muri kurushaho gushimishanya. Nanone mugenzi wanjye reka nkomeze kugenda nkwisabira kuba wagera kuri uyu munota utarakanda ibuto ya subscribe, reka nkwibutse mu mwanya wanje kuba wafungura ibuto ya subscribe. Naho munsi gato ya video ku ruhande rw'iburyo urasabwa gukandaho inshuro imwe yonyine, ubundi hakaza akantu kameze nk'akazogera. Ukagakandaho, ubundi ugakanda ku kajambo ka mbere, kugira ngo n'ikindi gihe cyose dusizeho ikiganiro nk'iki ngiki cyangwa se tubazaniye amakuru nk'aya ngaya, ajye ahita akugeraho mu ba mbere, cyangwa se bahite bakumenyesha yuko dushyizeho ikiganiro, ubundi ugahita ukibona nta nkomyi. Reka mbifurize gukomeza kugubwa neza. Nakomeje kugenda babwira yuko ndaza kubahereza akavidewo kagaragaza ukuntu Zamu yaje kuba byamubana ibibazo ubwo yafataga Sine ngo ari kumusama kugira ngo ataza kuba yakomereka yituye hasi, bikarangira mama wa Sine amufashe, bikaba bigiye kumuviramo ingaruka yo kuba yakirukanwa akajyanwa mu cyaro. Ni umwanya muto nkaba ngohereje ku kavidewo. Urasabwa kuba wareba neza nimba wamaze gufungura iyo buto ya subscribe, ubundi tugakomezanya. Reka nguhereze ikaze. Tayari agahinda ni kenshi cyane ku bakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi, cyane cyane ko bari basanzwe batangiye kwiyumvamo cyane, banabyegereje umutima uwo bari bamaze gufata nka Zamu. Aka kanya bimaze kugaragara yuko agiye kuba yakerekezwa iwabo mu cyaro, agasubizwa iwabo mu cyaro aho yakuwe. Ni hanyuma yuko afashwe na nyina wa Sine amusigatiye. Mwabibonye ubwo Kazuba yahoberanaga na Derrick, Sine nawe yahise yikubita hasi, ataragera hasi neza Zamu aba yamusamye. Ubwo byaje kuba ibibazo bikomeye cyane ubwo mama wa Sine yaje gusanga Zamu asigatiye Sine ngo ari kumufata kugira ngo atarwa hasi, ngo yari ahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Byaje kuba byamubazana ibibazo, nubwo aka kavidewo kataje kuba kagaragara, byarangiye mubona amusamye byonyine, ariko murabibona muri episode igiye gusohoka mu kanya. Byaje kuba byamubana ibibazo bikomeye cyane, yagerageje kwisobanura biba iby'ubusa. Mu kanya ndaza kuba naguhereza akavidewo gatoya cyane ku kuntu byaje kuba byagenda, ariko reka mbanze nkwisabire wowe ugeze kuri uyu munota ukiduteze amatwi kuba wakwiyunga hamwe natwe tukinjira mu muryango mugari w'abakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi. Urabicisha mu buryo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Hari ababa batubwira ngo ntabwo baba bamenya iyo buto tuba tubabwira aho iherereye. Urareba aho munsi gatoya ya videwo yawe ku ruhande rw'iburyo ahantu handitse subscribe, uragerageza numara kuyikandaho haraza akantu kameze nk'akazogera, uri buze kugakandaho, haza utugambo dutatu, uri buze gukanda ku kajambo ka mbere gatoya. Nimba wabirangije, reka dukomerezanye hamwe turebera hamwe ibyakomeje kugenda birangwa muri iyi filime Agahinda k'Imfubyi, dore ko hano tuba tubagezaho ikiganiro cyiza cyane kirimo ibintu bigiye bitandukanye, harimo ibyo muba mukeneye cyane, dore ko ugenda ugasiga igitekerezo muri comment cy'ibintu wumva ukeneye byinshi cyane, ubundi natwe tukaza kuba twabikugezaho kugira ngo filime ikomeze kugenda yajyaho yakuryohera. Reka nkwifurize muri aka kanya gukomeza kugubwa neza cyane aho uherereye hose mu bice bitandukanye by'isi, ndetse amahoro y'Imana akomeze kubana nawe, ndetse n'ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza nk'uko ubyifuza. Ku bakunzi ba Derrick rero mbafitiye inkuru nziza cyane, ku bakunzi ba Kazuba nabo mbafitiye inkuru nziza cyane. Muri rusange ku bakunzi ba Kazuba ndetse na Derrick mbafitiye inkuru nziza cyane, ndetse n'abakunzi ba Zamu. Zamu nawe yatangiye kugira abakunzi benshi cyane, bose natangiye kubona bari kumwiyumvamo nk'uko bakomeje kugenda bibagaragaza muri comments. Ako kanya rero ku bakunzi ba Sine nawe nta muntu ubiga icibwa burundu, nawe buriya afite abasanzwe bamwiyumvamo, nabo bafitiye inkuru nziza cyane. Uri gusabwa kuba waguma hano, ariko ukaba wagerageje kutwiyungaho ubicishije mu byo gufungura ibuto ya subscribe, ukiyunga mu muryango mugari wacu hano ku rubuga rwa YouTube nk'abakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi, kugira ngo turusheho kugenda twungurana ibitekerezo. Nkwibutse yuko iyo ubonye hari ibitari kukugendekera neza muri filime, uragenda muri comment ugashiramo ibitekerezo. Nanone mpite nkwibutsa ko tugiye kurebera hamwe abantu ukunda muri iyi filime, tugiye kurebera hamwe abantu ukunda cyane kurusha abandi muri iyi filime. Ugiye kugenda muri comment ushiremo izina ry'uwo ukunda, uvuge uti njyewe uyu muntu, wandikemo izina rye, ati mushiremo udutima twinshi cyane. Nimba ari Kazuba, agenda ati Kazuba mushiremo udutima twinshi cyane, uraba ugaragaje urukundo. Cyangwa se ugenda ati Derrick mushiremo udutima twinshi cyane, cyangwa se uvuga ati nje ni Zamu, cyangwa ati nje ni Sine, cyangwa se nje ni mama Derrick, cyangwa se ninde. Birashimisha abakinnyi ba filime baraza kuba babahereza ibintu byinshi byinshi mugenda musaba, kuko mugenda mubasaba kuba babahindurira imikinire, cyangwa se mukavuga ati ibi bintu ntabwo dukeneye ko byaza muri iyi filime. Niyo mpamvu mba nkubwira ati bagaragarize urukundo rwinshi cyane nk'uko namwe baba barubagaragarije mu buryo bugiye butandukanye. Burya iyo umuntu aguhaye ibintu byiza wari ukeneye, Biba bisaba ngo nawe ugende umuhereza ibyo akeneye kugira ngo mukomeze kugenda muri kungurana ibitekerezo ndetse muri kurushaho gushimishanya. Nanone mugenzi wanjye, reka nkomeze kugenda nkwisabira kuba wagera kuri uyu munota utarakanda ibuto ya subscribe. Reka nkwibutse munywanyi wanjye kuba wafungura ibuto ya subscribe, naho munsi gato ya video ku ruhande rw'iburyo urasabwa gukandaho inshuro imwe yonyine, ubundi hakaza akantu kameze nk'akazogera ukagakandaho, ubundi ugakanda ku kajambo ka mbere kugira ngo n'ikindi gihe cyose dusizeho ikiganiro nk'iki ngiki cyangwa se tubazaniye amakuru nk'aya ngaya ajye ahita akugeraho mu ba mbere, cyangwa se bahite bakumenyesha yuko dushyizeho ikiganiro, ubundi ugahita ukibona nta nkomyi. Reka mbifuriza gukomeza kugubwa neza. Nakomeje kugenda babwira yuko ndaza kubahereza akavidewo kagaragaza ukuntu Zamu yaje kuba byamubana ibibazo ubwo yafataga Sine ngo ari kumusama kugira ngo ataza kuba yakomereka yituye hasi, bikarangira mama wa Sine amufashe, bikaba bigiye kumuviramo ingaruka yo kuba yakirukanwa akajyanwa mu cyaro. Ni umwanya muto nkaba ngohereje ku kavidewo, urasabwa kuba wareba neza nimba wamaze gufungura iyo buto ya subscribe, ubundi tugakomezanya. Reka nguhereze ikaze.